Ceza! Bimenetse sha, yewe, bigaragara ko God ushaka have kunyica, ariko ndakanywera mu rugo da, ntabwo nakwiturira abana. Mpaye nkare se muri wanjye n'ibirayi ziri iwanjye. You get it? If you don't get it, forget about it. Kanyura aho Don't want mbonye hose peace. ariko. I want problems always. Ndebera koko viye, hagarara nyumva. Ubu koko urongeye ngo inzoga utariye? Mbese nari kurya iki? Biriya bisosi aribyo nari kurya. None se kuba utahashye ugira ngo duteke iki? Mbese nta bisombe biri munsi y'urugo? Bisombe? Bisombe se ni ibiki? Ibiryo nyarwanda. Mbese waba tutabona isombe wowe? Isombe, wafata isombe ukayiteka yonyine, nta dushyimbo, nta burisho? Ishyimbo se ni uduki? Ntabwo kera twazihutiraga aho ngaho. Kera hari kera. Ubu se ubu umuntu nkanjye nafata nkarya isombe yonyine? Erere, uri umunyakigali se? Reka reka, ibyo ntabwo Uri bikigezweho. umunyacyaro nawe. Uzaze Ugomba wigura kugisoma. basi n'utunyobwa dushyiremo. Uzaze muza mufashe gukora ikiraka. Ubwo se ubona ngiye nzahera urugo rw'abantu mungana nkamwe gusa? None se naho ninywera inzoga ibyo bibaho? None se twe gutekereza yuko tuzajya dutanga? Reba iki kisaza nawe, ibisaza bidahana nawe bitanara ko bibihehesa. Ese ubundi urabona mama adashaje, mama nyokosha? Hose wamushatse atari inkumi. Mbwira ibyo kanirebera abandi bantu. Oya, reba hano, wirangara. Nese nyoko se yambara igitenge, kandi ngewe muribona abantu bambaye minibwo se we. Ubwo mwana wanjye rero, reka nkubwire, nimugoroba ndaza guhaha, wowe wibwire umwe aze mubwire. Sinumva ahubwo ko ubuze akantu kunguha. Umva sister, ngaje nkababwira. Wowe nyine ujya kwarira ngo ufashe n'umudamu guteka, ndazana Aha n'ibindi byo guteka. Sinashobora, reka nigende. Ihute ahubwo. Ese wataturutse none? Mwiriwe. Turuka ese? Ese urabona murativira ku kabari mvuye kunywa inzoga. Ikintu nabonye cyo, madamu yanjye yashaje, kandi ndabona mwebwe mukiri batoya sha. Saza wowe, si uyu muntu ni muzima? Uyu muntu ni muzima? Oya, ndi muzima. Ahubwo mumbwire ngo ndanabahemba, ndabagurira n'irindi cupa. Kataniyubaha, ndurira ukuntu yambaye gusa. Uratwe turi kuri level yawe? None se ino nkweto ntabwo uyireba? Urara turi kuri level yawe? Ahubwo se njyewe mfite madamu, kandi mbona ashaje, kandi mwebwe ndabona mukiri na batoya sha. Gusa ubwo uteye uturuka yewe gusa Mbere umva. ku kabari kunywa rimwe. Gusa ubu uri kumva turi kuri level yawe wowe? Turi kuri level imwe, kuko namwe se simuba mu cyaro nyine? Ahubwo sister, mwebwe muzi We we, widutoba. Ese muri mu Saza kataniyubaha gusa. Nese ntabwo muzi inzoga? Inzoga se? Ndorera none, ndorera imyambaro yambaye, reba ukuntu wabaye uvuye gusinda. Bayita insongo. Aha. Iyi ni inkweto nziza cyane y'abagabo. Jya wiyubaha, reka reka, twe ntabwo Ariko twakwiteza gusa, ukumva ariko mwebwe muze we. Mwahise Twe ntabwo twumvikana. twakwiteza, twe ntabwo turi kuri level yawe. Umva mzee, jya Waretse wiyubaha, reba tukumvikana. imyambarire. Reba imyambarire. Reba. Reba level yacu ni iyawe. Wari wireba? Ariko uzabanze uzagura indorerwamo uyishyiremo ujye Ndagura wireba. irindi cupa, ahubwo mubwire ntibaho. We genda, sohoka. Icyo ncika cya madamu. Pa, genda we, ntabwo twakuvugisha.